ariko rero rumeza mwana nkwibwirire naje gusanga banze mutubeshye ni gute ukora akantu k'iminota 2 itatu sha ngiye mbona ntane birenze mu mwaka byore imani wowe naguze ukuntu babigoye ariko byemere imani wihakana ni ibintu biraho by'amafuti n'utubu turaho tuca bahanze nabyumvaga nicecekeye ngo biraho Rumezo wakugira wisi yabaye inkaragashira imutera inguma buri munsi minkanyari yabaye imiko kimugahanga umunsi ku munsi murariza igitiretira ari inkoko yeta atarire bahubwo ari inyanja ivubura ibyishimo bya benshi intege nke zakamuzamuye ikazihindura inteja amajoro arara yandika ntagira icyo ageraho bihwanye ibitotsi akabigurana ibidateye imbobe ntagira hagera bamwe mu bamubonye bati dore umurwayi ahingisha idakwikiye mu kubagara agakoresha inkunzi ibyo bamukwenda kiri hasi bidasiba ubutitsa ngo ngaho yigize ikiraro wakakumereye mu ngate yo kwikoreza do wanereye ukagozi ko guhambiriza ngo za mastari dore kagasore kanze ibyubawe kazi ngo dore kagakuni kataye uburere rumeze iminsi mukubita ikiboko burije agenda mu nzira yivugisha ukajyana gakaye king inspiration yungutse itamucika bakwendangira bimara ikeshi itazamuhirasiyo mwisi bya ikibi pansi ya kipapa kimama bimwe mu byakabijugunya bikiri mu magayo ngo hamwe nta yankuni yitwaje mose ntazambuka inyanja itukura ngo ave mu misira aho gukeraraga inama baganza batererwa serera inkuno y'umutunda mu kimuzi gukirisha ikiridi nari nawe ngo byaciye mbara kwibagirwa mwaranywanye icyo wita icyoroshye ukizi buryo uzabona agaciro ko kugenda n'umumotari usa neza umunsi uzaba wambaye umwenda w'umweru ukagira iyo ujya wabaye ikake agaciro ka rumeza kaba kamenyekana umunsi yamenywa uburyo igihangano ari umuti ukiza indwara agahumbira imwe umubabaro w'ishavu ridakira akaba umuti rukumbi uvura dore ziracyapfa bitanihira guhanga nibake bazi ko ibyo akora ari ugushongesha urubura rukaba igisukika hari byinshi biza bihanda nk'imihengeri bikamubuza gutambuka gusa ingufu ze zizatsinda iyo mihengero umunsi umwe inyanja zayambuka nabyumvaga nicecekeye ngiye mbona ntane birenze mu mwakoze uwakugira we rumeza kuba ibye ntibyaba rimwe ntibyaba kabiri yakubwira urugendo rw'utisazi koko ntizitamba nijoro wamenya ko Dawidi yapfuye Goliyati agasigara amuganira igihe ubutakwimajina ukabyuka isaa cyenda z'ijoro mu gihe abandi baba bahunikiriye we ntaryame mu ibara baragenda baruta ubumbe tugize umusenyi kandi se yo kubitunganyira yavana hehe n'umukaraza wiyabahanda mu ndirira za mucicwende ryanjye yimbaye kurimba ngukoreyemo cyicwa n'ukwezi kurimba bigira gusa mu mashusho y'igihangano kandi se nanone hanze akari bake bamwize ngo umunsi umwe azagera hatobora tobora barire rubanda inganzi muyoboro wakubwira proje agahumbi zaheze mu bwonko bwe rumeze inerone zabaye nyinshi zirutumuramo amasaka yo kumwera abana botsagamo ibigori kera kubwo gutekereza byagera ku musizi bikabakurasisha mu ronko gusa ntari butandukira indangagaciro z'umuco ubwo busizi ntabwo ngatabuhaza imbeteza kamina uburozi sebwa amatikeri isinde ryabuzaga abashumba kunyagirwa kayijukana kamananga bari abahanga abandi bitonda se ngo dore igisekera mwanzi cyameze imvi ntari bureke kwisanisha n'isi igezweho ubwo yabyiyumvira ibihora bimubaho ni wa mwambi biti bibisi yarasisikije uruganzu nakurebye kahomye n'umutwe nta wigera icyanza aterwa inshinge n'isi ku misi yobara amaraso mu gihe abandi bagendera ibinini asesa kangwa akiri umutini yagira kwandika ibimugoye isi mwigisha byinshi bunyereri ntiyatanze utwondo kubw'inkunda ati namugezi ntiyatanze akazi kubw'urubabazi buryo uzabona agaciro ko kugenda n'umumotari usa neza umunsi uzaba wambaye umwenda w'umweru ukagira iyo ujya wabaye ikake agaciro ka rumeza kaba kamenyekana umunsi yamenywa uburyo igihangano ari umuti ukiza indwara agahumbira imwe umubabaro w'ishavu ridakira akaba umuti rukumbi uvura dore ziracyapfa bitanihira guhanga nibake bazi ko ibyo akora ari ugushongesha urubura rukaba igisukika hari byinshi biza bihanda nk'imihengeri bikamubuza gutambuka gusa ingufu ze zizatsinda iyo mihengero umunsi umwe inyanja zayambuka nabyumvaga nicecekeye iyi rumeza nayandikanye umutima ukomeye abona yumvishije mbere baturabasha ndibyariye mbagariye sebuja babari minangura babisha nunguka kakatari akari mu bakizamuka n'abo wita ko bagafashe rumeza amatiku yumva mu batishyuriye imisero ukaba umurungu umutinyisha ejo gusa agakomera gato bizahora agatanga ibyarushye bingana kubyaza ikirayi Idris ubundi iyo nkuru yayumva umutwe ugahinduka itiriyangira ati gusa ibi bihinduka abateracumu ba kindi ntibanywa ya rutabari ntihagire ushaka kuyizihe gitari bitiri umeza wese agombwa agaciro abuze inkuyu uzahinduka urw'irinyarwo hamya mu gihumbi rwangira itirabeza njye ntirumeza nawe niwihebe biragenda biza gake kwimenyera ingira ugahimba iby'akamaro bibikita rusange n'ibigenda uko mibambwa azacyura rukomba amazi ndarushya tuzoye kugabura ubugari butagira isosi natwe ngo take ko butaribwa kandi ushakire henshi mu rugendo rukiri rugari ariko nigafatwa ugira umwihariko rumeze uzaba ruhangariza mutwe mu ngangura rugujyane n'isi yiruka ariko ibyo numva byasheze utekure burya ntibindaramba uhumbi ku rugemwe rutazapfa vuba ruzaba igiti cy'inganzamarumbo burya si ibyo byonyine byakugurishiriza mba nica rwamahe
uwamugira we gusa rumeze ihanganije ubuzima bwawe buzahinduka igifumbo zayicana yake nk'umwe wa rugira umeze nta n'icyo ubucyoroshye isirasaba kunosha ubwonko kandi sijana kurindi bazishimira ibyawe ntibizabura kigaba bizakundwa na nyakubikunda bo barabaye ukomeze intego yawe bizaza niba ngombwa ingamba zikomeye zifate buri cyemezo kigira ikiguzi kandi niba ugiye kugira usaba ubufasha kwingingo ubikora ariko bibe gake ugende werekana igisubizo gikemura ikibazo afite ndabizi ubitse byinshi isi itazi icyiza niba uri n'abandi muzamura n'imbunda mutwaye sima kuba muzatsinda rwa migereka mukorane burya igiti kimwe ntigihinduka ikibira nta kiganza kimwe kijya kihamashya ikindi umenye guha umurongo uhamye ibintu byawe niba bityo bizaza n'ubwo urugendo rwuzuyemo ibizazana ikintu cyonyine cyiza kurusha ubuhanzi ni iki ni uguhanga cyane guhanga bikaba ukomeza ubumezi bwose ubayemo uri umushoferi w'indoto zawe kandi we bitaracamo izera aka gasozi n'ubwo gahanamye zagaterera si n'icyarumeza gusa wowe wahaye umutima buri kimwe ukora ngo cane itabazi ikirere kirarakaye ariko humura ntikizarira hari byinshi biza bihanda nk'imihengeri bikakubuza gutambuka gusa ingufu zawe zizatsinda iyo mihengeri umunsi umwe inyanja uzayambuka ibitovu ufite uyu munsi ejo bizahinduka amatunda